Yayitoza n'ubu ndabisubiramo. Gusa uyu ni umutoza nta kintu amara ameze hano, arimo aririra amafaranga ya Rayon Sports, arimo ararya amafaranga ya Rayon Sports, nta kintu atumariye. Reba urugendo tuba twakoze tukaza inaha tuje gushyigikira ikipe, arabanzamo abakinnyi ba nta kigenda. Izi nimero 7 nari babwiye, nimba ari se wabo, nimba mubereye nyirarume, nimba ari umwana yabyaye, yaranshanze kugeza aho yanze, yagize ibyago yanga kujya gushyingura ngo ategereje gutoza Rayon Sports. Ubu se ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Urumami yaza kuba afite ino kipe ntabwo biba bimeze gutya. Urumami aba ntabwo yamushyiramo, yashyiramo n'abandi bakinnyi. Togari hanze. Aka kanya murubura amaso ku mutoza n'ubuyobozi, ubuyobozi bugira ikintu bukora ibuke maguru mashya. Ariko se Abudara, nk'umuntu wabaye meya akayobora abaturage akavaho neza nta nenge, igihugu kikaba ntacyo kimushinza kugeza ubu tuvugana, gufata umwanzuro w'umutoza byamunaniye. Ubu se ararindira kugira ngo tubanze twinjize ibitego za 20? Yamwirukanye bikiri kare. Ubu sinarangije kumenya ko ntakirimo. Ubu turindire ngo abanze badutsinde amakipe yose, abanza atuyagaye kuko yishakiye. Abudara nk'umuntu tuziho ibigwi nafata umwanzuro, yakwirukanye umutoza aratubabariza iki? Turarambiwe. Abudara tumuziho ibigwi, ntacyo tumushinza, abafana turamukunda n'ubuyobozi bwamushyizeho ntacyo tumunenga. Mu majwi yanyu muragaruka muvuga umutoza. Umunyezamu bimeze bite mu izamu? Reka mbabwire, umunyezamu mumwihorere, ibyo dukore nonaha bari baturangije we data we. Gishweka, gishweka, narababwiye ngo abantu gishweka bazamwumva, kandi afite akavune mu kanya yavunitse. Ariko ibintu akoze, urabona kiriya gitego bateye kigakubita poto, yakojeje ku intoki ngo ni runo rusumba zose, niyo yakoze rigenda kubita poto igitego kivamo. Uwo niwe munyezamu. Iyo biza kuba ari wa mwana bashyizemo, ibitego biba bibaye nka bitatu cyangwa se bine. Kiriya gitego batsinze gishweka na niyo waba uri umukinnyi n'umunyezamu umeze uti, kiriya gitego nawe batagitsinda, ni muri plafond, ni hejuru mu nguni. Kiriya gitego bamutsinze nawe Umutoza batagitsinda. ntagashoboye. Ariko se ubu murajya ku mutoza? Uyu munsi yari yagerageje na Foronganye amurekeramo iminota, ariko ubwo defa ahantu yakize bariya bakinnyi yazanye, yamenye yuko akabajya basimbuza basi yabanjemo abandi bakinnyi, wenda akajya bashyiramo gake gake. Arashaka ko bakina ngo bigende gute? Mugenzi wacu. Ikigaragara abafana muvuze yuko umunyezamu wa Rayon Sports wa mbere ni Kwizera Olivier. Oya bawe, niwe, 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 nta n'uwundi, nta n'uwundi. Twebwe nibabyanga n'abatoza kumwishyura, turamwishyiriraho. Twe tugomba gushyiraho Kwizera Olivier, niwe ugomba kuba umunyezamu wa mbere wa Rayon Sports n'ibindi bintu byinshi. Hanyuma bano bakinnyi rero, nimba ahubwo ari we umwagent wabo, umutoza abaje kugira ngo abahe fitness hano muri Rayon Sports kugira ngo bagurwe, nicyo kintu narasobanukirwa. Sinzi impamvu adashobora kubashyira kuri benshi. Nk'uriya mukinnyi nimero 7, sinshaka kumenya izina rye, ntabwo nshaka kurimenya, mwirindwi ritansigara mu bwonko. Nta zina ry'uriya mukinnyi n'iry'umutoza wari wumva ndivuga, ndetse nuko abona yaza ntayo nkeneye kumenya, sinshaka kubashyira mu bwonko bwanjye. Bagende, Rayon Sports ntabwo ari ikorwa bino. Urebeye ku rutonde rw'abakinnyi mufite uyu mwanya, retour mwasaba ko bakongera izihe mbaraga mu bakinnyi banyu? Erega abakinnyi turabafite, abakinnyi turabafite, abakinnyi turabafite. Ibi ngibi barimo baragira gute, turabafite. Bo nibatuze, nibatuze, babatuze, bareke umutoza areke gukomeza kwikorera ibyo yishakiye, yumvikane na ba Rumami. Ariko si ngombwa no kurumvikana, ibitego 11 mu mikino ingahe? Ubundi uwo ni umuntu wo kwitwa winginga. Iyi match ya Mukura, nyakubahwa Budara, urimo uranga kwirukana uyu mutoza ngo ufate uyu mwanzuro, ejo bizasoza ari we tubyegetseho. Fata umwanzuro hakiri kare. Turarambiwe. Asante sana. Reka tubashimire, murakoze cyane. Asante. Yego. Nanjye. Polisi ze yinjiremo na Ubwo se Mukura nimuhura yinjiremo. nimuhura mu gikombe cy'intwari rero. Aba igikombe cy'intwari bamuhuje na polisi. Polisi yakurase. Ubu ngubu icyo ngiyeho ni ikijyanye na polisi. Ibi birarangiye, banyitegere turu, ariko umutoza bamukuremo. Abudara natamukuramo hakiri kare ni akazi ke. Na polisi izakurasa. Ni akazi ka Budara, ni akazi kawe. Musaza. Mwene Uyivuga n'amatama yawe yombi cyangwa Ugashyiraho akadomo. Uyivuga n'amatama yanjye. Uvuga Rayon Sports, ikipe y'Imana, ikipe y'Abanyarwanda, ubururu n'umweru, uyivuga ushimangira. Izaba yakirwa n'ikipe ya Polisi Football Club. Polisi nayo muri iyi minsi imeze neza. Polisi rero muyiteguye gute? Ajya kumera neza, ibyo n'ibiki byose, ibyo birayireba. Polisi irabizi, nayo iradutinya. Iyo tuyigezeho irabizi, imenyere kumena inyanya n'intoryi z'abagore. Kuri Rayon Sports ntabwo yakanda, noneho n'umujinya dufite. Cyangwa turabazunguzayi, muzabanza cyangwa turabazunguzayi. Ibya fazare bitandukanye n'iby'ubu ngubu, yego. Twebwe tugiye kwisubiraho, ntabwo tuzaguma muri aka gace. Polisi murayisezerera, mutegereze ikipe izava hagati, muzamwamenyera ko ikipe izava hagati ya APR n'ikipe. Ok, tuzaba twayimenye muvandimwe. Tugomba kuyisezerera tukayikubita 2-1. 2-1? Yego. Polisi. Polisi tukayikubita 2-1. Uvuga ngo yaradutsinze, ngo ubushize n'ibiki n'ibiki, mba mvuze ijambo rimwe, ariko nuko nagira uko mbisesengura mu Kinyarwanda, ariko polisi si Rayon. Barayi, urasezeranya Abanyarwanda ko Rayon Sport izagera kuri finale y'igikombe cy'intwari? Kandi izagitwara ahubwo. Izatwara? Izatwara igikombe cy'intwari Rayon Sport. Kandi bavuga ko nta mutoza mufite. Ibyo mutoza birimo ni ibi, cyangwa cyangwa n'abakinnyi Abakinnyi bazitoza ku giti cyabo kubera ko.